Tariki ya kabiri Nyakanga abanyarwanda bari babukereye mu kwizihiza umuganura. Umuganura nk'umwe mu nzira 18 z'ubwiru bw'abanyarwanda, umwe mu muhango ukomeye cyane mu mateka y'u Rwanda. Ni tariki ya kabiri Kanama mwaka 2024, umuganura urizizwa ku nshuro ya 13, kuko umuganura watangiye kwizizwa mu mwaka wa 2011 ugaruwe na Leta y'Ubumwe bw'Abanyarwanda, nyuma y'uko mu mwaka wa 1925 abakoloni baciye umuganura. Uyu mwaka rero uyu muganura wizihirijwe ku rwego rw'igihugu mu karere ka Kayonza mu murenge wa Mukarange, ku kibuga cy'ishuri rya IPM cyangwa Institut Paroissial de Mukarange. Ni umuganura warunogeye ijisho, aho abanyakayonza bari babukereye biteguye uyu muganura. Ni umuganura wabanjirijwe no kwerekana ibikorwa bimwe na bimwe byagiye bigerwaho n'abanyakayonza mu kimeze nk'imurikagurisha. Herekanwe inyambo ndetse n'ibindi bikorwa bitandukanye bikorerwa muri aka karere ka Kayonza. Uyu muganura kandi waranzwe n'ibikorwa bitandukanye birimo kugabirana, aho Leta y'u Rwanda yagabiye inka abaturage bari mu cyiciro cy'abatishoboye. Uyu muganura kandi nk'uko byagendaga mu nzira z'ubwiru waranzwe no kwerekana igitenga, aho umushyitsi mukuru muri uyu muhango nyakubahwa Ministre Dr. Bizimana Jean Damascene, Ministre muri Ministeri y'Ubumwe bw'Abanyarwanda n'Uburere Mboneragihugu, yafatanyije n'abashyitsi bakuru mu kwerekana igitenga. Uyu muhango kandi waranzwe no guha abana amata nka kimwe mu bigize umuganura. Abanyakayonza bari bishimye ndetse banabukereye, banagaragaza ko uyu muganura koko nk'insanganyamatsiko ari isoko yo kwigira. Muganura usanze tumeze neza, kuko ikintu kiba ari igihe cy'umwero, abantu twishimira ibyo twagezeho. Nubwo muri aka karere dukunda guhura n'ibibazo by'izuba rikaba ryaravuye kare, ariko turejeje, ibitoki birahari, nta kibazo dufite mu buzima busanzwe. Ubwo rero uyu muganura wahozeho, ntabwo ndi mukuru cyane, ariko aho nabereyeho nasanze umuganura uriho, ko abantu bajyaga begerana bakaganira bishimira ibyo bagezweho. Ibyo bintu bibaho, kuko abantu muri iki gihe gahunda isigaye ari amafaranga. Umuntu yeza imyaka yishakamo amafaranga, ujyana mu kibina abana ku ishuri, gutanga mitiweli. Ibyo bintu bigatuma umusaruro umuntu atawuhunika cyane, kubera ko ariko niyo ushyize mu kibina ubuhunitse, kuko n'ubundi abazakugarukira. Ariko abantu baraganura mu cyaro, abantu barakiyengamarwa, nta kibazo kiba gihari, umucura cyahari, ntabwo turawuta. Uyu muganura kandi waranzwe n'imbyino zitandukanye, aho itorero ry'igihugu Urukerereza ryasusurukije abari bitabiriye iki gikorwa cy'umuganura. Iyo baseruka n'ingabo nziza n'iryeri kigembe. Ingamasa kumbaya,
masaka yemwe yemwe ringa masaka humera ringa murama ni bweru ringa muyele ni bihuga munga ni mwimanya kuba mungu amandisha kwe ringa masaka muganura ni umuhango ugize umwe mu mihango ugize umuco nyarwanda wabayeho kuva kera ukaba mu ijambo rimwe usobanura ubusabane ni igihe abanyarwanda bagiraga cyo guhura bejeje hanyuma bagasangira ibyavuye mu musaruro umusaruro w'ibiribwa umusaruro w'amatungo noneho bagasangira babiheraga ibwami bakaza baturutse hirya no hino mu gihugu bagasangira n'umwami wari umuyobozi w'ikirenga w'igihugu gusangira bigasozwa n'ibirori bigasozwa n'igitaramo birajyana kwerekana yuko iyo abantu bejeje bashyira hamwe bagasangira wari umuco nyarwanda hari n'izindangaciro zibigaragaza ubufatanye ubuvandimwe berekana ko ari bene kanyarwanda bagasoza bataramye bishimye kugira ngo bibafashe no gusubira iwabo mu ngo bashobore kongera gukora kongera gushyira imbaraga mu kongera umusaruro w'ibyo batagezeho ikindi nuko bisobanura ko abejeje byinshi kuko ntabwo dutunze imitungo ingana abejeje byinshi bafatanya na bejeje bikeya abafite bikeya abatishoboye bagasangira bakabunganira bakabafasha nabo kwiteza imbere yewe mwumva inzovu irafugira fugira n'abashyitsi muri rusange bari bitabiriye umuganura baganuye ku mbuto zitandukanye zeze hano mu karere ka Kayonza ni umuganura rero bigaragara ko koko wari unogeye ijisho n'abanyakayonza bose bari babukereye dore ko bavuga ko uyu muganura ubasigiye kinini kandi biteguye gukomeza gukora cyane kugira ngo bazanaganuze n'abandi batandukanye nge ndi umusizi Tuyisenge Ishusho TV mu karere ka Kayonza.